inkuru yambujije amahoro n'ubu ngubu numvaga nari kubyumva neza ndavuga nti ndayihera he nyibabwira ariko kuko nzi neza yuko mbwira wumva bazavuga ngo ubwire wumva ntavunika iyi nkuru yambujije niva nibwo nahise nyimenye nkisohoka ndavuga ni kuki nayimenye koko nyiri muri studio nyagatariyo kwa rubingize nyagatare hari urubanza rwakaswe uburwara naciwe yego rumeze durutya rero umugabo ukuze uri mu myaka muri 50 gutyo hagati ya 33 na 50 yakoze iki yagize atya yitegereza abana arababwira ati ariko muzi n'ikindi hano hari imineke ati itimu ati mu mukundi imineke n'icyo abana umwana umwe w'imyaka 7 umukobwa n'undi w'imyaka 15 gutyo 16 aho ngaho arangije arabasambanya ubugenza cyaha bugenzi cyaha makuru atangwa baregera urukiko baregera parike ariyo ubushinja cyaha buregera urukiko urukiko mu gucu rubanza rumuhamye icyaha ndeba cyane samugabanya mijisho rumuhamije icyaha rumukatira igifungo cy'imyaka ingahe 3 mu gusesengura n'impamvu no gutanga impamvu no kureba mu mirongo migari y'ikirego nuko abantu bisobanuye n'ibiki byose no kureba ibiki byose umucamanza mu ikanzu irimo ibara cyangwa ikintu bambara gitembeye bitewe n'uko ireshya rwose imubereye cyane arangije ati iyi myaka nkayisubika nkamuca miliyoni imwe kuri buri mwana ngo kuri buri mwana ihazabu noneho nimwicare babyeyi mwabyaye namwe bahungu mwafashe urubariro mumbwire uyu mucamanza yigiye hehe impamyabumenyi ye yawe nande ku buryo afata umuntu ufite icyaha nk'iki gikomeye kitoroshye aho kugira ngo afungwe bakamusubikira imyaka aha rero bagiye guha icyuho abasambanya abantu uyu mucamanza atanze platform muri kariya gace n'uburetse gato ni ukuvuga ngo uzajya asambanya abana bikamuhama aha muri kano gace aha muri burasirazuba barajya bamuha imyaka 3 cyangwa inga niba namukatira bayisubike bagendeye kuri uru rubanza rwaciwe kuko iyo abunganira uregwa baravuga bati twirefeye kuri uru rubanza rwaciwe tariki ni ya karongo kaberamye aha naha what dushingiye ko n'uyu muntu wanjye ariko bijya bimeze kimwe ati ndumva nawe mwamusubikira nk'uko mwasubikiye uyu ubwo niwe muntu wa mbere usambanyije abana bazajya bagendera bavuga ati ngaho nimumbwira ukuntu uyu muntu agiye guhurira n'abantu yasambanyirije umwana muri karitsiye bakajya bahura bagiye mu isoko bagiye mu ikanisa nimba urusengero rwabo batarufunze cyangwa bagiye mu kiliziya nimba ari umwemeramana agasambanya abana akabihamwa byarangiza akagira nabanje kugira ngo si iri mediation nkasanga siyo kuko hari ibyaha bikomeye idakoraho none aha hantu nk'uko abyaramwe ababa urubanza ukuntu mbibona bantu muhagarariye urwego rw'ubushinjacyaha nimuhaguruke mukenyere mukomeje uyu muntu mwongere mu mujuririre yego mu mujuririre ubwo byarabaye nyine nako nimutamujuririra muraza kuza kuba mukoze ikintu gikomeye nakwitangaza kirirego mu bucamanza ubu ntago ari bwo butabera uyu aba bana nibahawe ubutabera ntibibaho kumuhimya sinzi ibyo mwagendeyeho kabone niyo yaba buri 33 ngo avuye mu mwuka yawuviramo ari muri gereza niyo muganga ababwira ati rero uyu muntu araburi 33 ngo apfe mukatire bamumanure amageragere iyo 33 ayigwemo cyangwa n'urundi ruki n'indi gereza yose igomba kumwakira ariko twumve yuko uyu muntu yahanwe by'intangarugero erega hari ibintu biba
ntabwo rero byumvikana buretse manze aha rero nibikomeza kugenda gutyo nibigenda gutyo n'abantu bakomeza kugaragaza yuko mu nkiko cyangwa se muri zimwe mu nkiko za hano iwacu harimo icyuho gikomeye uyu cyuho ngiki aha ngaha ntabwo yuko ushobora gusanga umuntu waciye urwo rubanza ari mwene wabo bitemewe rimba rero mwene wabo naha uyu muntu waciye urubanza nadakurikiranwa n'amategeko nibajurire berekana impamvu na n'urwego rw'ubushinjacyaha nirutajurira ababimunamo ko ari akarengane abasambanyije ego Rwanda ngo yagize cyo arabasambanya abatesha ubusugi umwana w'imyaka irindwi we ari uwanjye nakwinigira njyewe ubwanjye uyu oya cyane nta munyamakuru uvuga gutyo nibyo ubikubwiye oya ntawe ariko ninjye ubivuze ari umwana wanjye w'imyaka irindwi nakuniga nkajya kuburana kuko wenda abona biba byoroshye nanone nubwo uvuze gutyo nkavuga ngo nta munyamakuru uvuga gutyo ukajya ku isi wanjye afite imyaka irindwi ukatsindwa wakora iki njye nakuniga ntuye mu ijosi se hahahahoya nayica kuko ntabwo mwibaza noneho nimurebe uri umubyeyi ufite umwana w'imyaka irindwi bagusambanyirije umwana uwamusambanyije ntahanwe arafunguwe mugiye kujya muhurira muri karitsiye mumbwire uwo mubyeyi namutereye nk'umwana ibindi birwara uretse n'ibyo ngibyo mutesheje ubusugi akiri umwana mana yanjye umwana w'imyaka irindwi usoranagereranya ariko ndashaka kumenya uyu mucamanza yashingiye kuki hari abantu baca imanza ukagira ngo ibitekerezo babisize iwabo mu rugo ntabwo ibi bintu bibaho nk'ibi Rwanda byarabaye si yo mpamvu nkubwira ni inkuru nkuye mu mihanda bivugwa ko byabaye aho ngaho nuze ariko uru rubanza ndarukurikirana ibindi ikindi urwego rw'ubugenzacyaha RIB namwe mufite uburenganzira bwo gusubiramo ariko nimba abahagarariye ubushinjacyaha bicaye mu gatagatifuza ibi bintu bashinjacyaha bandi muhagarariye ubushinjacyaha nimba mutanyuzwe n'imikirize y'uru rubanza nimuturabasaba kujurira nimba mwanyuzwe nimuze imbere y'abaturage mubabwire icyaranyuze bitari ibyo urukiko rwa hano hantu niruba rufunze cyangwa uyu muntu wacira urubanza aho yegetseho ikanza ikure bayimanike kuri porotomanto hazaza abandi barahira bajyambare reka wenda njyewe ntabwo ndibuze kuvuga ngo ushobora gusanga nk'umuntu wenda iyi nkuru nahuye nayo njyewe navuze nayo we niko mpiye umwana w'imyaka irindwi yego cyane ngo urwara naciwe nimutajurira turajya gushaka amakuru muri kano karere ka Nyagatare iyo ngiyo kereka nimba hari ahantu abantu ba Nyagatare baradukurikiye ndabizi umuntu waba ubizi iby'uru rubanza yaduhamagara niyo mu burasirazuba nimba nibuka intara yiye niyo ni intara y'iburasirazuba mu burasirazuba mubyumve gutyo ko ari mu burasirazuba duhamagara kuri 0788232 hakiri ibintu bishoboka mutubwire uyu mucamanza umushingamategeko yabifuze guki yabivuzeho iki ubwo rero nimba umuhaye imyaka itatu isubitse ibi biraza kuza kuvuga ngo mutanze urubuga n'ubwisanzure ni ukuvuga ngo umuntu nabura akurikira mwe iki cyaha nikiramuka kinamuhamye umwunganira aravuga muhaye ubundi abacamanza abunganira urego aha nibo bahise babyungukira baravuga bataha natwe uwacu bamwe barabasubirishamo ariko ndakubwiza ukuri nimutajurira iki cyemezo cy'urukiko mugatagatifuza bino bintu njye nababwiye kabone uyu muntu niyo mwamusangamo indwara ya kabutindi ribuze kumwica muri 30 minute mwamanura agasiya agapfira muri gereza naho kuzana ibintu by'amasantima ndahari ameze yuko mutamusanzemo indwara yo mu mutwe kuko aho ntiyari kuba ari imbere y'urukiko abona bayimusanzemo ntabwo yagombaga kuba yaburanye rero ariko sinzi indwara mwamusanzemo idashobora kuvurwa umuntu ari muri gereza wasanga bamusanzemo indwara y'ubushita ubwo bushita ntacyo nimubitangaza igihe ubushita buzakirira musubizeyo bwamushitaguye aho buzamuviraho iyi nkuru nayumvise ndara ndibwa umutwe w'uruhande rumwe wanzengereje ngira ngo mu kanya w'uri bukire ninywa n'amazi
wenda reka ntabwo nibaza namwe nimwishyire mu kiciro mu mwanya w'uyu mubyeyi alo ku buryo mushobora kwicara mukumva yuko umwana wawe yasambanyijwe uwo ari uwawe ntabwo ibintu bibaho abantu bavuga mukavuga ngo barasakuza sinuvugira hejo ari genye ndeba Djihad nanye nkumva mfite ubwikize uyu mucamanza wacira urubanza mubanze murebe nimba atarasinziriyemo cyangwa atanywe ibindi bintu mufashe okay urwego rw'ubugenzacyaha RIB mudufashe mu iperereza ryakozwe ninde wacira runo rubanza mumucamanza numucamanza ntabwo bakubwiye izina rye kandi ni nkuru nakubitanye nayo ubu sindamenya amazina y'uregwa okay urumva ubu niyo mpamvu nshaka kuzayisubiza buretse gato nakurikiranye sanga urwo rubanza yego ko wivuka nakurikiranye sanga urwo rubanza koko rwaraciwe ati uheruka inzira mucya turwo rwararangiye ukamimbu ugahinguka muri karitsiye batagiye kugufunga barasambanyirije umwana n'icyaha cyaguhamye barabaye ipima umwana bagasanga yarasambanyijwe urukiko rukaguhamya icyo cyaha rwarangiza rukagukatira iyo myaka itatu rukongera ukayisubika ukagaruka tukajya tukubitana imitego mbese yego ubwo ubugenzacyaha ninge bwakoraho iperereza nyuma yo kukubona muri karitsiye uri kungwaho ndakora